rayon sport mu rwego rwo gufatanya nabo imyitozo nanjye ngakunda gukora imyitozo kuko nta kipe nari mfite usibye wenda kuba wafatanya nayo imyitozo ni uri wenda ufite na gahunda yuko wanayisinyamo bikunze cyangwa wakumvika n'umutozo ukaba wanayikinira ego byose birashoboka ariko Robe ni umukiri uri umukinnyi tuzi ubundi n'izina rinakomeye hano mu Rwanda tukuza ukinira Rayon Sport tukuza mu gikombe cy'isi cyabatarengeje imyaka 17 twakubonye muri polisi ugera muri Bugesera ubundi Robert byaje kugenda bite kugira ngo uve hejuru ugere hasi kuri nuko mwabibonye nyine iyo umukinnyi abaye guhindura ikipe hari igihe biba agira ibihe byiza n'ibibi ngiye narahinduye ariko nabwo byamiriye ubutumwa ku Vareyo wenda bagiye kuzajya bakubona uri mu myitozo ya Rayon Sport nashoboka ko no umutoza ashobora no kugushima nk'umukinnyi n'ubundi wahoze ari mwiza kongera kuba mwiza ubutumwa ku Vareyo ubwo naba hari nuko mbere na mbere wenda ngewe abambona nibavuga ibindi cyangwa iki nuko wenda mbere na mbere ndabasaba imbabazi kubera ko nagiye mu buryo butumvikanye kandi ndibaza ko bambabarira abazambona bo nyine ndi nagarutse mu rugo urakoze cyane.